imbere hari umwanzi bapfa kumva ngo amakuru gusa nabo amakuru barayatara reka hari za antene hari za kamera hari amakuru barayamenya amakuru barayamenya bakamenya ko hari ahandi Imana iri gushaka kugutwara hari ahandi amakuru barayafite ariko ntidufite ubwoba cyo tugomba gukora no kwegera Imana twayegera ikaturwanira kuri ibi bitero biri imbere yacu rero haleluya Imana yibera kumva bene data Imana irabumvira hanyuma ibarengera kubanzi bari imbere yabo haleluya Imana kuva ibice byaho kuva 23 ku murongo wa 27 mu kuva 23 hari ijambo Mose yajyaga asenga nakunze cyane kuva 23 kuva 23 umurongo wa 27 reka tuhasome nararikunze iri jambo Mose nabo bari kumwe kuntu yajyaga asenga reka natwe turarisengera mu izina rya Yesu 23 umurongo wa 27 haravuga ngo nzohereza igitinyiro cyanjye kikujya imbere nirukane abantu uzageramo bose haleluya ntume ababisha bawe bose baguha ibitugu haleluya Yesu ashimwe cyane nzohereza igitinyiro cyanjye kikujya imbere kigenda imbere yawe muri uru rugendo aho uri mugana Imana ishaka kugushyiraho Imana yohereza igitinyiro imbere yawe ari kubanziriza yirukana abantu uzageramo bose itume ababisha bawe baguha ibitugu haleluya ababisha bawe baguha ibitugu abanzi bawe baguha ibitugu abamereke baguha ibitugu haleluya inyambi ubakurikize ubarasa ariko baguha ibitugu mutarebana baguha ibitugu mu izina rya Yesu muri ibi bihe muri iyi minsi turimo dusenga Imana abanzi bacu ibatera ubwoba yohereza igitinyiro wowe wenyine ntacyo ushoboye ako turi kumwe n'Imana turi kumwe na Yesu turi kumwe n'umugaba w'ingabo turi kumwe n'imbaraga zidasanzwe tumaze kuvomaho gake cyane ariko uko turushaho kwegera niko umwanzi wacu arushaho gutinya hari ibyatwishe biradusatira nyine bihengera ngo abanyantege nke nkuko twabibonye apotre yatwigishije atubwira ku Mwameleki ikintu yakoze Imana ikababara ukuntu yahengereye abinyuma abamaze kunanirwa abacitse intege akaba aribo atangiriraho yica abananiwe nawe hari aho wananiwe mwene data ibuka hari ahantu wageze umwanzi akurasa umwambi neza ugukubiri n'inkota yawe wamaze igihe uguye ukubiri n'inkota ariko Umwameleki yaguhengereye mu ndenge yacunze abana inyuma cunga abagore inyuma abagabo b'intwari babaga bagurutse bagiye ariko abanyantege nke yarabatikaguye natwe iyo tugeze ahantu tukagira intege Umwameleki aba yatubonye Imana irababara kurwanya umuntu utakurwanya kurwanya umuntu utagukozeho bene data ibi biturwanya mu izina rya Yesu uziko hari abaduhagurukiye bakakurwanya Satani agahagurukira mu bantu bakakurwanya utigeze ugirira nabi wagiriye neza ariko bagahaguruka bakakurwanya uwo Mwameleki Imana iramubika ngo bigende gute warwanije uwamugiriye neza Imana rero yohereza igitinyiro imbere yawe Imana yohereza igitinyiro imbere yawe ikurwanirire mu izina rya Yesu Imana yohereza igitinyiro imbere yawe abanzi bawe baguha ibitugu mu izina rya Yesu yirukane ngo izirukana abantu bose ahantu uzajya ugera uko uzajya ugenda utera intambwe niko uzajya
usanga bakwiye imishwaro, bashwiragize mu izina rya Yesu. Haleluya. Pawulo aravuga ngo nzajya nirata intege nke zanjye kugira ngo imbaraga z'Imana zigaragare. Natwe nta mbaraga ariko turimo turirata intege nke zacu. Iri joro se turayijoro ari uko turi abanyembaraga, turayijoro kuko turi abanyantege nke turimo dusaba ubufasha, ariko turazirata kugira ngo imbaraga z'Imana nazo zigaragare. Haleluya. Ababembe ubwo bahagurukaga bavuze ngo nta mpamvu yo kuguma kwicara ahangaha, nituguma aha turapfa, twinjira mu murwa turapfa, reka tujye mu banzi, hari ibiryo tugende. Haleluya. Tukomeze imbere nubwo bahari, ariko dukomeze imbere. Ibyo dushaka nitwe tubizi. Ijambo ry'Imana riravuga ngo Imana yumvisha guhinda gukomeye, guhinda nk'uko inkuba ihindira ku Basiriya, guhinda gukomeye. Barashwiragira, baravuga batayo ni amabomu. Isiraheli iraduhagurukiye, yitabaje abandi babo, ntabwo ari bo bonyine, bihaje n'izindi ngabo. Haleluya. Iri joro umwanzi wa umva, ababembuzi ko bagiye bagasanga abantu bataye isukari, bataye imiceri, bataye kawunga. Reka nivugire ibiryo kuko niko ijambo ry'Imana riravuga ngo bagezeyo bararya barahaga, nuko baratuza umutima barongera bararya, ariko bibaye baravuga bati twaba dukabije turiye twenyine. Aya makuru tuyatangaza, abantu bataye ibyabo. Haleluya. Ibi tuvuga twarabibonye, abantu barahunga bagashwiragira bakagenda bagata ibyabo beneda. Bari babundarayeho, bari bakomeyeho n'intwaro zabo n'amagambo yabo n'ibitutsi byabo, bagashwiragira bakaziba. Haleluya. Imana yohereza igitinyiro imbere yawe, mwize kuri wowe warayishaka, kube kuri wowe umaze iminsi yishaka. Ukuboko kw'Imana kube kuri wowe, kandi ukuboko kw'Imana kube kubayirwanya bose, kube kubahagurukira abantu b'Imana, kube kuri abo baguhagurukiye, kubaremere, kubatsinda. Iri joro abanzi batata, umwameleki atsindwe mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Kadusenge, dusenge uvuga ngo Mwami Yesu, ohereza igitinyiro, ohereza igitinyiro cyawe imbere yawe. Reka ne kubanza, ubanjije muri kayo umwanzi yakuvunagura wapfa. Afite strategy nawe, afite uburyo aba yabunze ateze, ariko Imana ibanze igitinyiro. Uzi ko Imana yateye ubwoba intwari. Ijambo ry'Imana ravuga ngo ikibabi cy'igiti kirahanuka abantu bakavuduka. Ikibabi kigakanga umudugudu, ikibabi kigakanga umwanzi, kay'umwanzi. Ingabo izi ngabo z'umwanzi ziba zikusanije zimeze nk'itende ry'inzoga, umugani w'ijambo ry'Imana, bikusanije bishyize hamwe, ariko ikibabi cyonyine cyagwa hasi batatana. Ijambo ry'Imana akabwira ngo bagutera baje mu nzira imwe ari barindwi, ariko iyo bagiye gushwiragira umwe aca inzira ye, ntawumvikana n'undi. Inama zabo uko bashyiraga hamwe, uko batondekaga gahunda, uko n'amagambo bazakubwira n'ibitero bazakugabaho, uko umwe acaha undi agaca undi agaca, bagashwiragira ntibabe bagihuje inama. Niyo mpamvu turashaka igitinyiro cy'Imana imbere yacu. Umwameleki akozwe isoni iyi minsi, umwameleki amwari, umwameleki n'inzigo ye mu izina rya Yesu. Ariko uzi ko umwameleki namwizeho, nakomeje mutekereza uyu mwameleki, uzi ko abandi bagiraga ubwoba. Buriya Yeriko bayikinze batagize ubwoba, Yeriko yakinzwe bagize ubwoba. Rahabu siko avuga, aravuga ngo twumvise amakuru yanyu tugira ubwoba.
twumvise iby'Imana yakoranye namwe tugira ubwoba, twumvise ukuntu yabarwaniriye yabaciriyemo ku banyegiputa igacamo inyanja itukura mukambuka tugira ubwoba. Ayo makuru tuyumvise tugira ubwoba. Bakinga Yeriko, Baraki ahamagara Balamu, yakize ubwoba, yumvise amakuru, aravuga ati aba bantu harabareba, agira ubwoba ngo abona ni benshi ngo bazimagije igihugu cyose. Tekereza abantu buriya barutaga abo mu gihugu cye, buriya Abisirayeli bari benshi, ariko ngo yagize ubwoba baratitira. Haleluya. Abigibiyoni baza kwishushanya, buriya bari bagize ubwoba, aravuga bati tuvuye kure, dore imitsima twazanye yatoye uruhumbu, imyenda yaducikiyeho. Bagize ubwoba. Ariko umwameleki, nakomeje mutekereza nawe, umwameleki n'inzigo ye, umwameleki n'inzigo ye. Uyu mwameleki ufite urwango rungana rutya, uyu mwameleki mu izina rya Yesu, Imana idutsindira umwameleki. Ni igihanda, ntabwo ari igihanda cyoroshye, ngira ngo ni nka cya kindi cyari gifite amano 6 n'intoki 6, banza ari nka cya Goliyati. Mwameleki mu izina rya Yesu, Imana igutsindira umwameleki mwene data. Imana ikurwanirire ku mwameleki, Imana imutsindire ijoro mu izina rya Yesu. Kuko kuwiteka kube kuri wowe. Ugiye gusenga Imana, tugiye gufatanya dusenga Imana, uvuge ngo ma dukeneye imbaraga zawe zitubanziriza imbere, tubanziriza imbere ababisha baduha ibitugu mu izina rya Yesu. Imbaraga zabo n'intwaro zabo bitwaje zivunagurikira ijoro mu izina rya Yesu. Turanetraliza izo mbaraga zabo, turatatanya strategy n'inama zabo bamaze gushyiraho, turazirogoye. Mwuka wera agenda zirogoye mu izina rya Yesu. Senga Imana. Data mu izina rya Yesu, turashimira imbaraga zawe, turashimira gukomera kwawe. Uri intwari ku rugamba, nta rugamba na rimwe watsinzwe. Twarakubonye waraturwaniriye mu bihe byashize, mu myaka yashize twarakubonye urwana, twarakubonye twashobewe, twarakubonye twarakubonye uturwanirira ubwo byari bikomeye cyane. Twagize kwiheba kwinshi, ariko tubona Mwami Imana uritamuruye mu izina ryawe Yesu. Twabonye ineza yawe mu izina ryawe Kristo, twabonye ukuboko kwawe kuba kuri twebwe Mwami. Twarakubonye, imbaraga zawe twarazibonye. Turakuvuga kuko tukuzi, turakwegera kuko tukuzi, turasaba ubufasha kuko tukuzi mu izina ryawe Yesu. Ntabwo ari rimwe kandi si kabiri twabonye ineza yawe, twarakubonye Mwami, twarakubonye indwara zidutera, turakubona mu izina ryawe Yesu. Tukubona Mwami Imana twabuze ubuvuzi, turakubona Mwami Imana bavuga ngo ntibishoboka, bashobewe bavuga ngo turahera he, ariko turakubona uritamurura, urarwana nk'inyamaboko. Oh haleluya. Mubishura mutsinda, indwara zirakira. Twarakubonye ababisha baduhagurukiye mu izina ryawe Kristo. Twarakubonye Mwami, twarakubonye amagambo yabaye menshi, twarakubonye uruvugori rwose, twarakubonye Mwami mu ntambara, mu binyoma byinshi, twarakubonye mu izina ryawe Yesu. Turavuga imbaraga zawe rero, turakuvuga kuko tukuzi, turakuvuga kuko twakwiboneye n'amaso mu izina ryawe Yesu. Ntabwo usanzwe, uburyo urwana ntibusanzwe, ntabwo ari nk'ubw'abantu, ntabwo ari nk'ubw'abanzi bacu, ntabwo ari nk'ubw'ibi byaduteye. Urahambaye, ufite imbaraga. Turimo turinginga rero muri iri joro n'ubundi, komeza urwanane natwe mu izina ryawe Yesu. Mwami Imana isumba byose, urwanane natwe Mwami. Uhohereza igitinyiro cyawe, ohereza igitinyiro cyawe imbere yacu. Kuri urugendo ruracyakomeje mu izina ryawe Yesu. Hari aho utuganisha, hari aho utujyana. Umugambi wawe ni muremure ku buzima bwacu, ntabwo twawumenya wose, ariko hari ibyo wowe uzi, nako byose urabizi, ariko twebwe tuzi bikeya. Hari ibyo waduhishuriyeho, ibyo duhura nabyo mu nzira nabyo byose siko tubizi. Mose ntiwari wamubwiye ko azahura n'inyanja itukura, ariko wari wamubwiye ko ari bujye i Kanani. Ntabwo yari azi ko ari buhure n'umwameleki, ariko wari wamubwiye ko ari bujye i Kanani. Hari aho watubwiye rero
tuganisha mu izina ryawe Kristo w'i Nazareti. Hari amakuru amwe watubwiye ariko amakuru yose ntituyafite. Cyo tuzi mwa nuko duhishura ko imbere na hari intambara, hari umwameleki udutanga imbere, hari umwameleki witeze kwica abafite intege nke, hari umwameleki ubitse inzigo, hari umwameleki mu izina ryawe Yesu. Mwami turakwinginze ngo ohereza igitinyiro cyawe, ohereza igitinyiro cyawe imbere y'abana bawe, ohereza igitinyiro cyawe imbere y'abana bawe. Mwami Imana isumba byose, ohereza igitinyiro Mwami. Natwe twagize isoni, nta bundi bufasha twashaka, ntitwajya mu bapfumu ntacyo bamara, ntibafite Imana, ntitwajya no muri bene wacu ntacyo bamara, ntabwo twakwitwaza ububasha cyangwa imbaraga zindi ntacyo zamara. Mwami dufite isoni, niyo mpamvu twaje imbere yawe kugira ngo turwanirire ku babisha bacu bari imbere. Mu izina ryawe Yesu, ohereza igitinyiro Mwami, ohereza igitinyiro imbere yacu, ohereza igitinyiro gitare, ohereza igitinyiro Mwami, ohereza igitinyiro cyawe imbere yacu, ohereza Mwami ababisha bacu baduha ibitugu. Mu izina ryawe Yesu, izi ngabo z'umwanzi zitatane mu izina ryawe Kristo w'i Nazareti, mu izina rya Yesu. Ohereza igitinyiro Mwami, ohereza igitinyiro Mwami. Ibi ngibi byari byiteguye kutumira bunguri, mu izina ryawe Yesu bitsindwe, funga iminwa yabyo mu izina ryawe Kristo w'i Nazareti. Ohereza igitinyiro Papa, ohereza igitinyiro mu izina ryawe Yesu. Ingabo z'abanzi zicikemo igikuba mu izina ryawe Yesu, nizicikemo igikuba muri iri joro, nizicikemo igikuba muri iri joro, zicikemo igikuba muri iri joro mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Turasenze ngo zicikemo igikuba mu izina rya Yesu. Mwami zitatane mu izina ryawe Yesu. Kuboko kwawe Mwami nikube kubabisha bawe, nikube kubabisha bacu, nikube kuri aba baturwanya mu izina ryawe Yesu, nikube kuri izi ngabo z'umwijima mu izina ryawe Kristo w'i Nazareti. Ukuboko kwawe nikubarwanye mu izina ryawe Yesu. Uturwanirire Mwami, ineza yawe tuyibone, twongere tuyibone Mwami, twongere tubone ineza yawe mu izina ryawe Yesu. Icyubahiro cyawe Mwami, ohereza icyubahiro cyawe mu izina ryawe Yesu. Ukigaragaze Mwami, ukigaragaze kubabisha bawe mu izina ryawe Yesu. Babona imbaraga zawe, batinyishwe n'umurindi wawe mu izina ryawe Kristo w'i Nazareti. Urakoze Mwami, urakoze kohereje igitinyiro cyawe, urakoze kugiye kuturwanirira mu izina ryawe Yesu. Urakoze kugiye gutatanya ababisha mu izina ryawe Kristo w'i Nazareti. Urakoze Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Bwoko bw'Imana tugiye gusenga tukirwanya umubisha wacu mu izina rya Yesu. Ari irindi jambo mpishuriwe n'umwami wacu mu kuva indirimbo ya Mose, mu kuva ibice byaho 15, ibice byaho 15, umurongo waho ni wa 16. Ndashima Imana, abantu b'Imana bagiye bahanura ariko bagahanura ibizaba. Natwe tugiye guhanura, tugiye guhanura muri iri joro, tugiye guhanura ibi bizaba. Umurongo wa 16 turakomeza hepfo gato, haravuga ngo ubwoba no gutinya bizabafata. Haleluya. Reka duhere kuri 15. 15 ariko reka duhere kuri 14 beneda, mwihangane duhere kuri 14. Kuva 15 14 ni indirimbo ya Mose bamaze kwambuka, ubwo Miriyamu yaririmbaga bamaze kwambuka inyanja itukura, ariko arahanura. Haleluya. Bari bambutse inyanja itukura ariko bari bataragera, ubutayu bwari imbere yabo, ariko ubutayu ntibwabatinyisha. Barahanura, bahanura ibikomeye, bahanura bibona bageze i Kanani, bahanura amagambo akomeye cyane. Aya niyo tugiye guhanura. Haleluya. Reka tuyahanure muri iri joro mu izina rya Yesu. Nibyo mwameleki arahari imbere yacu, ariko mureke duhanure. Ku murongo wa 14 ariho duhera, haravuga ngo amahanga yarumvise ahinda imishyitsi. Haleluya. Ubwoba bufata abatuye i Filisitiya.
amahanga yarumvise ahinda imishyitsi, ubwoba bufata abatuye Filisitiya. iri joro ubwoba bufate abatuye Filisitiya. iri joro amahanga ahinda imishyitsi. haleluya. ntabwo ari ihanga rimwe, ni amahanga. haleluya. ntabwo ari rimwe rwose, ni amahanga menshi ahinde imishyitsi mu izina rya Yesu. nibumva amakuru, hari amakuru y'ibyabaye, bayumve, bayamenye, bahinde umushyitsi. haleluya. ngo icyo gihe abatware ba Edomu baratangara, barumiwe. Reka si twe twenyine tujya dutangara, ariko yo ngo ntitangara kuko ari igitangaza, ariko twe natwe iyo tubibonye turatangara. tujya dutangara tukavuga ubigenjeje ute mana, ubikoze ute? ibi bintu nibyo byari byarantitije umwaka wose, nkahinda umushyitsi, nkarwara mu nda, none ugikemuye mu munsi umwe. hari umugabo uherutse gushima Imana, aranezeza, aravuga ngo yabonye Imana ngo imukemurira ngo ikibazo ngo yari equation ngo akatre zenkoni. Jesus, abizi imibare murabyumva. equation akatre zenkoni ngo Imana igikemura ngo mu kwezi kumwe. haleluya. equation ya quatre zenkoni. ntabwo nzi equation, sinzi ikibazo cyawe niba gifite enkoni zingahe, ariko Imana irahari ngo igutangaze, kandi waranatangaye, warayibonye. ngo abedomu abatware, ntabwo ari abantu baciriritse, si abantu si ba rubanda, ntabwo ari ba rubanda, ni abatware, ni abantu bafite ingabo, ni abantu bafite ibitwaro. abedomu, abatware b'abedomu baratangara, bumvise amakuru. haleluya. ngo intwari z'i Mowabu ngo zifatwa ngo no guhinda imishyitsi. haleluya. reka abatware muri iri joro ba Edomu batangarira Imana yawe mwene da, batangarira Imana yawe. bari bazi ko utarenga aho ngaho, bari bazi ko utavaho, bari bazi ko utakira iyo ndwara. abatware ba Edomu, abarozi, abapfumu, abakonikoni, n'ibyo bakoresheje n'imbaraga bashyizemo abanzi bawe, ibyo batanze. mbega ibihombo! abantu bagiye gukubitwa n'ibihombo mu izina rya Yesu. abantu bagiye gukubitwa n'ikintu bita igihombo, bakuzira. ngo abatware, haleluya, turacyahanura. ngo icyo gihe abatware ba Edomu baratangara. intwari ntabwo ari abantu ba feke. intwari z'i Mowabu zifatwa no guhinda imishyitsi mu izina rya Yesu. intwari z'i Mowabu zihinda imishyitsi muri iri joro mu izina rya Yesu. ngo abatuye i Kanani bose barayagara. haleluya. abatuye i Kanani bose barayagara, batuye mu gihugu cy'isezerano, gihugu Imana yari yasezeraniye Isiraheli. iravuga ngo igihugu Aburahamu we nzagituzamo abana bawe, urubyaro rwawe nzarutuza muri iki gihugu. Imana ihagurutsa Mose ngo atware ubwoko muri iki gihugu cy'i Kanani. Miriyamu arahanura, aravuga ngo abatuye i Kanani bose barayagara, ariko Mana mu izina rya Yesu. ariko murumva bakuyagara. mwami Yesu, kukuyagara mwami Yesu, mwami Yesu, muri iri joro turi imbere yawe. abatuye i Kanani bayagare, abatuye mu byacu, abafatiriye amasezerano yacu, abashinze akarimbi mu byacu, bayagarira ijoro mu izina rya Yesu. bayagarira ijoro, iri joro bayagare mu izina rya Yesu. ngo ubwoba no gutinya bizabafata. ubwoba no gutinya bizabafata mu izina rya Yesu. ubwoba no gutinya bibafate muri iri joro. haleluya. gukomera k'ukuboko kwawe kuzabajunjika nk'ibuye. aha turahasengera.
gukomera, haleluya, gukomera k'ukuboko kwawe kuzabajunjika nk'ibuye. Haleluya, haleluya, haleluya. Reka aha dusengere muri iri jambo. Ukuboko k'Uwiteka Imana kujunjika ababisha bawe bamere nk'ibuye. Mu izina rya Yesu senga Imana uvuga ngo ukuboko kwawe Mana ni kujunjika bamere nk'ibuye. Ni nko gufatwa na pararizi. Nta ibuye se ryakwivanaho riri, ntibishoboka. Ntabwo ibuye ryakwikuraho riri, ntabwo ibuye ryakwifata ngo ritere umwanzi. Oya, mu izina rya Yesu senga Imana uvuga ngo ukuboko kwawe Mana kujunjike ababisha, kujunjika bamere nk'ibuye muri iri joro mu izina rya Yesu senga Imana. Data, mu izina rya Yesu turacyari imbere yawe Mwana, turacyari mu butware bwawe Yesu, turacyavugira mu mbaraga zawe, turacyakorera mu mbaraga zawe. Ijambo ryawe riratubwira ngo ntabwo twahawe umwuka w'ubwoba, umwuka twahawe n'uw'imbaraga, umwuka twahawe n'udutakisha ngo Abba Data. Turabawe Kristo mu izina ryawe Yesu. Turi urubyaro rukome, turi urubyaro rwatoraniwe, turi urubyaro rudakinishwa, turi urubyaro ruvuga bikaba, turi urubyaro haleluya mu izina ryawe Yesu. Dutegekesheje ubutware bwawe, dutegekesheje imbaraga zawe muri iri joro mu izina rya Nazareti. Turavuze ngo ukuboko kwawe Yesu, ukuboko kwawe kw'imbaraga, ukuboko kwawe gutegeka, ukuboko kwawe iyo kurambuye mu izina ryawe Yesu kurakora. Uku kuboko kwawe turavuze ngo ni kujunjika abamereke, kujunjika abanzi ba, kujunjika barozi, kujunjika abagome, kujunjika ingabo z'umwijima, kujunjika abadayimoni, kujunjike mu izina rya Yesu, ubajunjike nk'amabuye in the name of Jesus. Mu izina rya Yesu iri joro nibajunjame, fatwe na pararize mu izina ryawe Yesu. Bari bateye nibyo, bari batubundikiye, bari bashinyitse mu izina rya Yesu nibyo, ariko turasenze mu mbaraga z'umwuka wera mu izina ryawe Yesu ngo iri joro ukuboko kwawe kubajunjike, ukuboko kwawe kubajunjike, ukuboko kwawe kubajunjike bamere nk'amabuye mu izina ryawe Yesu, bamere nk'amabuye mu izina ryawe Yesu, bananirwe gukora. Ukuboko kwawe ni kubajunjike mu izina ryawe Yesu. Intwaro bari bafite mu ntoki nizitakare hasi mu izina ryawe Yesu. Haleluya, nibajunjame, minwa yabo nijunjame mu izina ryawe Yesu. Indimi zabo zari zimeze nk'inkota mu izina ryawe Kristo, zari zityaye nk'inkota, zari zimeze nk'inkota, ariko turasenzera ijoro ngo nibajunjame in the name of Jesus. Iminwa yabo nijunjame, ijunjame mu izina rya Yesu. Mwambaraga mbi mujunjame, turategetse mu izina rya Yesu. Ibyari bizanye ibitero by'indwara turategetse ngo mujunjame mu izina ryawe Yesu in the name of Jesus. Mwabanzi mwe mwari muhagurukije igitero cy'inzara ku bwoko bw'Imana, muhagurukije iki gitero cy'inzara, turasenze ngo mujunjame dutambuke, mujunjame tweze, mujunjame twunguke, mujunjame mu izina rya Yesu, mujunjame mu izina rya Kristo w'i Nazareti, mujunjame ababyeyi babyare, abari barananiwe gusama, turasenze ngo mwabitero mwe mu izina rya Yesu. Mwabanzi mwe nimujunjame ababyeyi basame mu izina rya Kristo w'i Nazareti, mujunjame inda zavagamo, mwamyuka mibi kuramo inda, turategetse ngo mujunjame, ntabwo tubemereye gukora, turavuze ngo nimujunjame mu izina rya Yesu. Mujunjame ababyeyi basame, inda zigume mu gitereko mu izina rya Kristo, abana bakurire mu nda, abana bavuke, mujunjame mu izina rya Kristo. Mujunjame niko dusenze, ukuboko k'Uwiteka Imana nikubabangukire mu izina rya Yesu. Mujunjame iri joro turabajunjamishije mu izina rya Yesu. Mwangabo z'umwijima mwe
mwangabo z'umwijima mwe mwari muhagurutse gutera ibiza mu izina ryawe Yesu turasenze muri iri joro mu izina rya Kristo w'i Nazareti ngo amaboko yanyajunjame mu izina rya Yesu abana b'Imana baba amahoro mu izina ryawe Kristo wa mwuka mu witera ibihombo muri iri joro turahangana na mu izina rya Yesu ujunjame mu izina rya Kristo w'i Nazareti turasenze ngo ujunjame mu izina rya Yesu junjama mu izina rya Yesu mujunjame mu izina rya Kristo w'i Nazareti mujunjamire ijoro imikorere yanyu niburizwemo mu izina rya Yesu mujunjame mu izina rya Yesu. Oh haleluya, nibijunjame mu izina rya Yesu, nibijunjame abana b'Imana dutambuke, nibijunjame bibe amasitati bimere nk'amapoto, nibijunjame mu izina rya Yesu dutambuke twinjirikana. Oh haleluya, twinjire mu byacu, twinjire mu munezero Imana yaduteguriye, twinjire mu izina rya Yesu, twinjire mu izina rya Yesu, nibijunjame muri iri joro mu izina rya Kristo w'i Nazareti. Amen. Haleluya, haleluya. Dukomeze ngo Uwiteka bageze aho ubwoko bwawe buzarengera urugabano. Bageze aho ubwoko wacunguye buzarurengera. Haleluya. Imana yari yamaze kubakebera bene data, yavuze ngo aha naho ubwoko bwanjye, naho ubwoko bwanjye, naho abanyu nzabatuza. Ahangaha irahakeba neza, urugabano rushiraho. Haleluya. Yari yamaze kubitegura bene data. Imana yaraduteguriye, Imana yamaze gutegura, Imana yaraduteguriye tukiri muri isi. Hari ibyo yamaze gushyiraho, kubyo yibwira ni byiza kuri twebwe, kandi no mu gihugu turimo tuganamo, mu gihugu cyo mu ijuru yamaze kugitegura. Yabwiye abigishwa be Yesu arababwira ngo mureke ngende njye kubategurira aho muzaba. Oh haleluya, gende mbategurira aho muzaba. Arababwira ngo mu rugo hari amazu menshi, yaba adahari nari bube mbabwiye, ariko mureke ngende njye kubategurira aho muzaba. Haleluya. Ntabwo yateguye rero mu gihugu cyo mu ijuru wananirwe kudutegurira no mu gihe yadushyizeho muri iyi si, ahangaha no muri iyi si umuteguro wayo urahari, yaraduteguriye. Biriya mararirimba rero aravuga ngo nibajunjame bambere nk'amabuye kugezaho ryari, bagezaho ubwoko wacunguye buzarurengera, bagezaho ubwoko bwawe buzarengera urugabano. Bagende bagere mu byaba bakijunja bakiri amabuye. Kujya kwireturuva twamaze gufata ibyacu twinjiye mu mugabane wabo, bikiri amabuye. Uzabugezayo ubushinge ku musozi w'umwandu wawe, ahantu witunganirije kuba ubuturo bwawe. Uwiteka ahera amaboko yawe yashyizeho mwami. Uwiteka azahora ku ngoma iteka ryose. Haleluya. Ahera amaboko yawe yashyizeho mwami. Haleluya. Amaboko y'Uwiteka hari urugabano yamaze kurushiriraho. Ni nka kumwe yaremye Edeni, ariko irangije muri Edeni ikeba icyo bita ingobyi. Isi yarayiremye, ariko mu isi hari ahantu yo gutegura, hari ahawe. Uruwacunguwe n'Uwiteka Imana. Isirayeli abo yari yaracunguye yagombaga kubajyana ikabagezayo, ariko Hamiriya araririmba bataragera n'indani. Natwe turimo turaririmba, turimo turarwana intambara y'umwuka,
aribyo tutarageramo, ariko twiteguye, tubizi neza, ntabwo dushidikanya ko ukuboko k'Uwiteka kurimo gukora imirimo muri iri joro. Ukuboko k'Uwiteka kuri kubayishaka bibagirire neza. Ukuboko k'Uwiteka kuri ku banzi bacu bibahindura amabuye bajunjara. Ukuboko k'Uwiteka kuri ku banzi bacu kugira ngo bibarwanye. Ukuboko k'Uwiteka, ukuboko k'Uwiteka. Haleluya. Tuyifitiye icyizere, Imana yacu turayizera, ntabwo inanirwa, Imana itagira konje ngo dutinyishwe nuko yagiye muri vakansi, bivuge ngo maze iminsi nkora. Aba bantu aba bakunda Imana bambaye imbere iminsi myinshi, ubu nagiye muri konje, none iyi minsi 3 bari busenge, ndabandi muri konje sindi bubumve. Imana itaruha ngo itinye, ivuge ngo mubaye benshi sindi bubabasha. Twebwe dufite intege nke, twebwe dufite za limite. Jya no kubyara abana ukavuga uti ndabyara 3, nibo numva nabasha kugira icyo marira. Ariko Imana itaringaniza urubyaro, iyi Imana ahubwo nyihishurirwa akantu gatoya, nkumva irandenze, uburyohe bwayo burandenze. Siko Imana itaringaniza urubyaro, siko Imana itajya murona. Dushake tube benshi bangana iki, dushake tube dutaramye turi banga iri joro. Ntabwo iri buguceho, iraguca hose kuko inaniwe, ukuboko kwayo kubaye kugufi. Niko yabwiye Mose, gusa amaboko yanjye abaye magufi ku buryo ndi bunanirwe gushaka inyama z'aba bantu. Imana iramubwira ngo noneho nta nubwo ndi bubagaburire inyama ukwezi kumwe, muzazirya kugeza igihe noneho zirasese. Imana tuyivuge gute? Imana tuvuge imbaraga zayo gute? Imana ukuboko kwayo, ukuboko kwayo kutari butinye, kudatinya umwamereke, kudatinya inzigo ye, kudatinya ubutindi bwe butikwa abitse mu mutima amaranye imyaka, kutatinye Hamani n'imyaka yari ishize. Ako kuboko kw'Imana kukamusumira. Ijambo ry'Imana ravuga ngo biragatsinda usumirwa n'amaboko y'Uwiteka Imana. Turimo turavuga ukuboko kw'Imana kwiza kubayishaka, ni kwiza pe, ni kwiza ntitwabona uko tukuvuga, ariko kubanzi bawo ni ukuri guteye ubwoba. Kuboko kwayo, ukuboko kw'Imana kuragukorera, kuri bugukorere, kuri bunkorere ijoro. Haleluya. Kuboko kw'Imana, babanzi bacu mu isi y'umwuka bahinze umushyitsi, bayagaye, batinye, bagize ubwoba, abiruka barira. Kuboko kw'Imana, abaresista barajunja, babaye amabuye. Turatambuka bakatwinjira, tugere mu rugabano rwayo, tugere aho yadukebeye, tugere aho yamaze kudutegurira kera. Wowe kubyara umwana se ukamenya kumutegurira, kuvuga ngo reka mufungurize konti se, mfungurize umwana wanjye konti, mushyire muri asiranse, wenda nzaba ntariho ariko azabone uko yishyurirwa minervari. Bose gukora ibyo Imana ye yabinanirwa, inaniwe kugukebera. Sibye kwidapfa, yo ntipfa, ntisinzira, ntiruha. Haleluya, haleluya. Kuko ukuboko k'Uwiteka Imana yacu ni nziza bene data. Reka turirimbe indirimbo, dufatanye kuyiririmba, hanyuma n'umwanya wanjye uraburangiye, ariko ukomeze utekereze kuri uku kuboko kw'Imana. Imbaraga z'Imana zikora ibitangara, ugatangara.
n'ababisha bacu bagatangara. Imana yacu ihimbaza, irakomeye cyane, uva nongeye kwinezererwa. Haleluya. Uko bwije uko bukeye. Mu Befeso igice cyaho ni icya mbere Pawulo asengera Abefeso, ku murongo waho igice cya mbere mu Befeso Pawulo yingingira Abefeso kugira ngo Imana ibahumure amaso babashe kubona imbaraga z'Imana bazihishurira. Haleluya. Katuhasome ibice byaho, igice cyaho cya mbere katusome kuri uyu murongo waho wa 18 n'uwa 19, hanyuma turirimbe n'agakorasi gato turagafatanya nawe aho urakaririmba. Umurongo waho wa 18 igice cya mbere cy'Abefeso avuga ngo amaso y'imitima yanyu abone uko ahweza, mumenye ibyo mwiringizwa n'iyabahamagaye, mumenye n'ubutunzi bw'ubwiza bw'ibyo azaragabera. Haleluya. Cyama tukabihishurirwa iri joro, tukamenya amaso yacu y'imitima agahweza, tukabasha kumenya ibyo twiringizwa n'iyaduhamagaye. Ibi twiringizwa n'iyaduhamagaye ni ukuri, nta kinyoma na kimwe kirimo, ntabwo ibeshya ntiteshuka kubyivuga. Mumenye n'ubutunzi bw'ubwiza bw'ibyizaragabera. Ntabwo ari ibintu bisanzwe, ntabwo ari ibintu biciriritse, ni ubutunzi bw'ubwiza. Haleluya. Ubwiza yaragabera. Mumenye 19, mumenye n'ubwinshi bw'imbaraga zayo butagira akagero. Izi mbaraga ntago zigira akagero, nta n'igipimo wabona uzishyiramo. Ntago bugira akagero, ariko agakurikira akavuga ngo izo iha twebwe abizeye, izo iha twebwe abizeye, nk'uko imbaraga z'ububasha bwayo bukomeye ziri. Izo iha twebwe, imbaraga izo iha twebwe. Haleluya. Imana iri gukora irabikora, ariko ubikoreye mu mbaraga ziri muri twe, zikorera muri twe, imbaraga za Yesu zikorera muri twe. Haleluya. Imbaraga, amaso yacu, amaso y'imitima yacu nahweze, tumenye ibi bintu, tumenye ubutunzi bw'ubwiza iby'Imana yamaze gutegura izaragabera ari mu gihe kizaza ndetse no muri iki. Rega iyo uza kubona muri iki gihe atari ngombwa wari bukizwe ugahita upfa ukajya mu ijuru ukagenda. Impamvu uri mu isi hari umurage ufite, no muri iyi si hari umurage. Uko abantu bavuga ngo dukunze isi, ariko tuyikunze se twenyine? Imana niyo yayidushyizemo, yari kuba yaratutwaye. Umaze imyaka ingana iki ukije kutakujyana? Hari umugambi w'Imana, hari ukirimo ukora muri iyi si, ariko hari n'umurage wa ufite. Hari umurage, imirage, ariko n'ubundi butunzi butarahishura tegereje. Haleluya. N'imbaraga zayo, tumenye ubwinshi bw'imbaraga zayo butagira akagero, ubwiha batwebwe abayizeye. Izo mbaraga zitagira akagero ziri muri twe, zikorera muri twe. Ibasha gukora cyane ibiruta ibyo dusaba, ikakora cyane ibiruta ibyo dutekereza, nk'uko imbaraga zayo zikorera muri twebwe mu izina rya Yesu. Izi mbaraga rero ntizigira akagero. Haleluya. Imana iguhishurire, umutima wawe uhweze, amaso y'imitima yanyu ahweze, mubashe kumenya izi mbaraga mu izina rya Yesu. Nari mvuze ngo turirimbana aka gakorasi, numva nshaka dushimira Imana ibyikoze muri aya masaha, n'andi masaha irakomeza ikore, ariko muri iyi minota 3 dusigaje reka tuyiririmbe. Haleluya. Mwumva amagambo yayo wenda ijwi ryanjye nawe uririmba, uririmbe mu izina rya Yesu. Avuga ngo shimwa Yesu umucunguzi, shimwa Mana yamutanze, shimwa nawe Mwuka Wera wamutumenyesheje. Shimwa Yesu umucunguzi, shimwa
Mana yamutanze, shimwa nawe Mwuka Wera wamutumenyesheje. Shimwa Yesu umucunguzi, shimwa Mana yamutanze, shimwa nawe Mwuka Wera wamutumenyesheje. Turavuga ishimwe ryawe, turavuga imbaraga, turavuga imirimo iyo twakubonanye. Turavuga ishimwe ryawe, turavuga imbaraga, turavuga imirimo iyo twakubonanye. Wabiringiye abantu barabahemukira, ndetse babahanga amaso bakabakoza isoni. Wowe ntujya uhemuka kandi ntukoze isoni, ntabwo ikuzo Mana yacu kuko urabikwiriye. Wowe ntujya uhemuka kandi ntukoze isoni, ntabwo ikuzo Mana yacu kuko urabikwiriye. Haleluya. Turavuga ishimwe, turashima Yesu, tugashima n'Imana yamuduhaye, tugashimwa n'Umwuka Wera wamutumenyesheje. Iyo Mwuka Wera adakora uyu murimo wo kumuduhishurira, Mwuka Wera ntakora uyu murimo wo kumutumenyesha, twari bumenye ibi ngibi bene data. Ubu ni ubwiru bukomeye cyane, ni ubwiru bukomeye cyane. Urahirwa wowe wabusobanukiwe, urahirwa wowe wabumenye. Haleluya, haleluya. Urahirwa wowe wabisobanukiwe. N'izi ntambara z'umwuka turwana, urahirwa wowe wamenye kuzirwana, wowe wahishuriwe ubwiru. Ubundi kera njyewe naravuga ngo byose ni ubushake bwayo, byangezeho nuko yabishatse, byari nuko yabishatse, nuko yabishatse, ikaba nuko yabishatse. Yesu abagirire neza, isaba umugisha. Mwakoze kuba imbere y'Imana, kubana nanjye. Reka twakire Apotre atwakirire undi mukozi w'Imana. Imana ibaha umugisha. Amen. Shalom. Haleluya, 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 haleluya. Umukozi w'Imana, Imana imuha umugisha mwinshi cyane. Ni ukuri turanezerewe, tubwirije ijambo rikomeye, kandi ni ukuri Imana wo mu ijuru ikomeze igusiga amavuta, ikomeze iguha umugisha, ikomeze kwagura